harimo n'amafaranga Hari saa 4 za mu gitondo ubwo abacuruzi n'abandi basanzwe bakora ubushabitsi bari bahugiye mu mirimo yabo muri uyu mujyi wa Kamembe, amaze mu buryo busa n'ubutunguranye abantu babona umugabo uri kwigaragura mu muhanda. Bamwe babanje gukeka ko ari moto imugonze, mu gushidikanya kwinshi birangira bamugezeho ariko batangira kumva ibyo yivugiraga. Mu rusaku rwinshi uyu wigaraguraga mu muhanda yavuzaga induru avuga ko yibye umuntu ngo none ari kumva ari kuribwa umubiri wose. Nyuma y'iminota mike haje guhinguka umugabo ugaragara ko ari igikwerere, maze uyu wavugaga ko yarozwe n'uwo yibye yahise amuha ikofi yari yibye. Undi nawe akora mu mufuko y'ikoti imbere yambaye akura mu ihembe rito, maze ari kubita uwo mugabo ku kibuno ndetse no mu mugongo. Aho hasi yari aryamye yaje kuhazanzamuka abantu batangira kwiyamira. Uyu wavugaga ko ari umuvuzi gakondo yabwiye itangazamakuru ko yitwa Dr Kigoma kandi ngo avuka aho bita mu Gisaka. Uyu rero ari nawe wari wibwiye iyo kofi yavuze ko yamenye ko yibwe ubwo yaragiye kugura imbuto mu isoko rya Kamembe, maze nk'uko asanzwe agaruza iby'abandi byibwe nawe yahise akora ku ihembe rye. Uwamwibye atangira kuvuza induru ngo nuko yahise agenda asatira nk'uko abandi bose bari bashungereye, maze ngo nyuma y'uko yari amusubije ikofi ye yahise amugirira impuhwe aramuvura. Isoko ngiye gushaka imbuto zo kurya, ngezeyo maze kuramuza imbuto ngo nishure nkoze mu mufuka ndayabura, maze kuyabura nikabaka vyende yabura. Ubwo rero bitewe nuko ndi umuganga ndi umuvuzi gakondo mujya ninge Kigoma mujya mwumva ufata ibisambo ku mateleviziyo hose cyangwa ufatanya abagore basambana. Ku umugore asambana ari umugore wawe unsaba umuti guha yajya gusambana agafatana n'uwo bari gusambana. Ubwo rero nanyi navuga ati reka ndebe yuko naga amafaranga yahera, harimo ibihumbi 12 by'amanyarwanda, harimo n'ibihumbi 30 by'amakongomani. Ubwo rero nibwo nakoresha umuti mbona igisambo mbona kiri gutakira iyo ngiyo kiri kuboroga. Ubwo rero kimpi byanjye ubu ikofi yanjye ndayifite ngiyi uko yayitwaye ku mufuka byose birimo ngibi dore na sheke nkoresha ngiye kubikura byose niranga muntu nimwe yariri byose nimwe byari biri. Dore amafaranga ngaya y'amakongomani ngaya. Ngewe ndi umunyagisaka, Gisaka nago tujya twibwa. Abantu bari uruvunga nzoka muri uyu mujyi bashaka uyu mugabo kugira ngo abafashe kugaruza ibyabo byibwe. Uwo mwanya polisi yahise hahinguka maze ifata uyu mugabo wavugaga ko ari umuvuzi gakondo imuvana mu ruhame. Icyakora yahise arekurwa yurira motarata. Aha mu karere ka Rusizi hasanzwe hamenyerewe ikita gushambagiza, aho umuntu ashobora kwibwa maze akajya ku muvuzi gakondo akamufasha kugaruza ibye byibwe byose. Icyakora n'abakunze kuvuga ko hari igihe uwibye batamutegeka kugarura ibyo yibye, ahubwo bagahitamo kumwica cyangwa akajya kwiroha mu ruzi cyangwa mu kindi kintu cyose gishobora kumwica mu buryo bwihuse. Abantu rero bakavuga ko uyu mugabo wari wibye uyu muvuzi gakondo ngo yagize amahirwe menshi cyane. Mu mujyi wa Kamembe w'akarere ka Rusizi nari Ntakirutimana Alfredi, TV1.